Yesu ashimwe bene data muraho neza. Nongeye kubahereza ikaze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka ariko dutangire dusenga. Mana yacu tugushimiye ko duhaye amahirwe yo kumva ijambo ryawe. Nyemerera umwuka wawe wera azadushoboze guhishurirwa icyo watugeneye, ndetse anadushoboze gushyira mu ngiro icyo dutumyeho binyuze mu ijambo ryawe. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uyu ni umunsi wa gatatu tuganira ijambo ry'Imana. Ijambo turi kuganira muri iki cyumweru ni irigaruka kuri Pasika. Niryo turimo turaganira iki cyumweru. Reka rero uyu munsi dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Bagalatiya ibice 5 umurongo wa mbere. Abagalatiya ibice 5, cyangwa se urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya ibice 5 umurongo wa mbere. Aranditse ngo ubwo Kristo yatubaturiye kuba umudendezo, nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kubaho n'ububata. Imana itugirire neza. Pasika nk'uko twabibonye muri iyi minsi ibanza bivuga gucungurwa kwacu, gukurwa mu bubata. Imana yacu tugirire neza. Aha rero Pawulo yibutsa abitorera ababwira ati bene data, ikintu cyatumye Kristo ababatura ni ukugira ngo mube umudendezo. Arababwira ati ariko muramenye muhagarare mushikamye kugira kuko hariho possibility cyangwa se bishoboka ko mushobora kongera kubohwa mugahinduka ububata mutabaye maso. Hari igihe umwanzi yakongera akababoha akabasubiza mu bubata. Imana yacu tugirire neza. Mu buzima busanzwe abantu twese ukuntu tuvuka, umuntu avuka ari imbata y'ikibi, yabishaka atabishaka avuka ari imbata y'ikibi mu buryo we ashaka cyangwa se adashaka. Icyo ndi gushaka kuvuga, mu buryo we udashaka cyangwa se ushaka, ushiduka wakoze ikibi. Nubwo waba witwararika, nubwo waba ugenda ucecetse, nubwo waba utavuga nta muntu mwanduranya, ushiduka wakoze ikibi, kuko muri kamere muntu harimo ikibi nyine. Imana itugirire neza. Icyazanye rero Yesu Kristo ni ukutubatura akadukiza izo mbaraga mbi z'icyaha zihora zidukururira mu gukora icyaha. Mbese akadukiza ubwo buzima twavukiyemo, akadukiza iyo kamere yacu duhora idukururira mu gukora ikibi, akayisimbuza, akatubatura kuri ubwo bubata bwa kamere yacu, akatwuzuzamo imbaraga z'Imana zitubashisha gukora ibyiza. Kuko bakadukiza mbese bwa buzima bwo kuvuga ngo numvaga nshaka gukora ibyiza, naragambiriye gukora ibyiza ariko byarananiye, naragambiriye gukiranuka ariko nagize intege nke. Yesu Kristo rero agukiza izo ntege nke. Yesu Kristo agukiza icyo cyifuzo, agukiza izo mbaraga mbi zigukururira mu gukora ikibi, akazigukiza akagukura kuri ubwo bubata bwazo. Ibyo byakurushaga imbaraga bikagukoresha ikibi utishimiye, ikibi udashaka, zikakujyana mu bibi, zikakujyana mu nzira mbi yo kurimbuka. Izo mbaraga mbi Yesu Kristo iyo umwakiriye nizo gukiza, akaguhereza imbaraga z'Imana zigushoboza gukiranuka, zigushoboza gukora ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma rero ngufitiye inkuru nziza. Wowe ubayeho ubuzima bw'ibyaha, wowe ubayeho ubuzima bwo gukora icyaha, ugashiduka wakoze ibyaha, ugashiduka wanyweye inzoga, ugashiduka wanyweye amatabi n'ibindi, ugashiduka wabeshya, ugashiduka wavuze nabi, wowe nyine ushiduka wabikoze. Uzima mushiduka wabikoze nuko cya cyaha kikurusha imbaraga, kinakurusha amayeri. Satani akurusha amayeri, agashiduka yakujijishije akabigukoresha, cyangwa se akagukuruza imbaraga ze nyinshi. Iyo kamere y'icyaha y'ikibi ikagukurura ikabikujyanamo. Wowe rero ubayeho ubwo buzima ufitiye inkuru nziza. Muri Kristo Yesu hari umudendezo. Reka mbisubiremo. Ubayeho ubuzima bwo gukora ibyaha, muri Kristo Yesu hari umudendezo. Akira inkuru nziza. Muri Kristo Yesu hari umudendezo, hari ukubohoka, abantu bagakira ubwo bubata bw'ibyaha. Imana yacu tugirire neza. Icyo usabwa ni ukumarana, ugacika umwanzi Satani, ukagenda uhungira kuri Kristo Yesu. Pasika ntigusige mu bubata bw'icyaha. Imana yacu tugirire neza. Ku bantu basomye igitabo cy'Umugenzi, igitabo cyiza cyanditswe n'umugabo witwa John Bunyan, avugamo inkuru y'umugabo witwa Mukristo ngo yabayeho igihe kirekire, ngahora yikoreye umutwaro w'ibyaha. Agahora avunika, ibyaha bikamubabaza, bikamurushya, bikamukoresha ibyo adashaka, bikamuvuna we, bikamubabaza. Agahora yibaza ikintu cyamukuraho uwo mutwaro, nk'uko hari nawe uhora wibaza ikintu cyamukuraho uwo mutwaro w'ibyaha. Ndi kuvugana n'abatarakira Yesu Kristo. Ngo nuko umunsi umwe yumva inkuru nziza, mubwirizabutumwa aramubwira ngo hari ahantu heza. Abona umugabo witwa mubwirizabutumwa aramubwira ngo hari ahantu heza wagera bakagukuraho uwo mutwaro w'ibyaha. Agarahamurangira. Aho hantu yamurangiraga hari ku musaraba wa Yesu Kristo. Aramubwira ati aho hantu nuhagera
uwo mutwaro w'ibyaha uzagukurwaho. Yaramubwira ati se, akomeje kumuyoboza aramubwira ati reba hariya hakurya hari agatara, hari agatara uri kuhabona, ati ni ku irembo rirasukirwaho n'umucyo, ati nuhagera bazagusobanurira iby'iyo nzira izakugeza nyine ku musaraba. Umunsi rero mwiza ngo nyuma uwo muntu koko yaje kugera ku musaraba, umutwaro umuvaho uradohoka, uravaho w'ibyaha, arangije aririmba indirimbo, aririmba ngo umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereyeho. Imana yacu tugirire neza. Urungira kuri Kristo Yesu hagukiza ububata bw'ibyaha, muri we birakunda, muri we biremera gushira inyota y'icyaha, muri we imbaraga z'icyaha zose zirashira. Pasika ntigusige mu bubata bw'ibyaha. Imana itugirire neza. Hanyuma nawe wari wakiriye Yesu Kristo ukaba wumvise rino jambo, iyi Pasika ikubera umwanya mwiza wo kongera kwitekerezaho, ugwiza imbaraga, ushikame muri Kristo Yesu. Kuko Pawulo yavuze ati nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kubohwa n'ububata. Iyo utabaye maso, Satani arongera akakubohesha ububata bw'ibyaha, akongera akakugarura. Muri iki gitabo cy'umugenzi mu Kristo ngo ahantu yageze ahura na Satani n'umudayimoni ngo wo mwaka witwa Apoloni ngo ashaka kumugarura, aramubwira ati garuka wongere ubuwanjye, amukoresha iby'uburiganya bwinshi, aramubwira ati nzaguriza ibihembo, udatireka da naramaramaje kugenda, namaramaje kujya iwacu mu ijuru. Aramubwira ati amwibutse byinshi n'iby'intege nkeya ze. Mu Kristo ngo aramarana. Apoloni irabonye atakibashije kumugarura ngo bararwana, ngashaka ngo kumutsinda, ngo ariko ngo mu Kristo ngafata inkota ariyo jambo ry'Imana, ngarayimutikura, ngaramutsinda ngo hasi ngarahunga, ngo maze mu Kristo arakomeza. Nawe rero hagarara ushikame, fata iyo nkota ariyo jambo ry'Imana, uyirwanisha ibyo byose bishaka kugusubiza mu bubata bw'icyaha. Niyongere kuba imbata y'ububeshyi, yongere kuba imbata y'amahane n'imijinya n'ibindi, kandi waramenye Yesu Kristo. Pasika kubera umwanya mwiza wo kugwiza imbaraga muri Kristo. Urakoze cyane Yesu aduhana